Uyu munsi ndashaka gusangira nawe igice cya makumyabiri na kane turakomeje n'abatambyi. Ijambo ry'umunsi turarisanga muri Ngoma ya mbere igice cya makumyabiri na kane umurongo wa kane kugeza kwa cumi n'icyenda, dusomere hamwe. Maze ubufindo bwa mbere butoranya Yehoyaribu, ubwa kabiri Yedaya, ubwa gatatu Harimu, ubwa kane Sewarimu, ubwa gatanu Malikiya, ubwa gatandatu Miyamini, ubwa karindwi Hakosi, ubwa munani Abiya, ubwa cyenda Yeshuwa, ubwa cumi Shekaniya, ubwa cumi na rimwe Eliyashibu, ubwa cumi na bubiri Yakimu, ubwa cumi na gatatu Hupa, ubwa cumi na kane Yeshebeyabu, ubwa cumi na gatanu Biruga, ubwa cumi na gatandatu Imeri, ubwa cumi na karindwi Heziri, ubwa cumi n'umunani Hapisesi, ubwa cumi n'icyenda Patahiya, ubwa makumyabiri Yezekeri, ubwa makumyabiri na rimwe Yakini, ubwa makumyabiri na kabiri Gamuri, ubwa makumyabiri na gatatu Delaya, ubwa makumyabiri na kane Maziya. Ibi nibyo bihe byabo uko bakoraga ngo bajye binjira mu nzu y'Uwiteka bakurikije itegeko bahawe na Aroni sekuruza wabo nk'uko Uwiteka Imana ya Isirayeli yamutegetse. Iri ni ijambo ry'Imana. Bamenye ko Imana yatoranije abakomoka kuri Aroni, abahungu ba Aroni mu Balewi, maze ibagira ibice makumyabiri na bine by'abatambyi. Icyakora mu bahungu bane Nadabu na Abihu bapfuye bazira amakosa n'umuryango wa Itamari. Iyi miryango yombi igizwe n'uduce makumyabiri na tune tw'abatambyi, kandi bakomeza kuba inshingano z'abatambyi, bakomeza kuba inshingano kuri iyi miryango yombi, kandi isi y'ubuzima y'umunsi. Dusoma amazina adasanzwe cyangwa amazina atamenyerewe, twavuga nk'uko mubizi Eliya yari afite imiryango myinshi, abahungu benshi, nuko bafata amacakubiri cumi n'atandatu, Itamari yafashe ibicumi umunani. Twese hamwe rero ni ibice makumyabiri na bine. Ntabwo rero nzagisoma iki gice, urabona kugira icyo ureba. Imana yahisemo Abalewi bo mu Bisirayeli, ihitamo abatambyi mu Balewi. Abalewi rero nibo bamaze gutorwa, ndavuga ubwoko bwa Isirayeli, mu bamaze gutorwa mu bantu bose. Kandi mu Bisirayeli Abalewi nibo batoranijwe, kandi mu Balewi abatambyi nibo batoranijwe. Nyuma kandi icyo Imana yashakaga cyane, icyo Imana yashakaga ni ukubanza gutandukanya no kwera muri bo. Iyo Imana yahisemo igihe, Imana yatoranyije mu gihe, Imana yabatandukanije, icyo Imana ishaka cyane ni ugutandukanya no kwera. Kubw'ibyo twize icyumweru gishize ko Imana yanditse amateka y'ubukwe bw'abatambyi mu buryo burambuye. Urashobora kurongora uyu mugore, ntushobora kurongora umugore nk'uyu, n'ibintu nk'ibi byose cyangwa ibyarewe byashoboraga kubikora, ariko umutambyi ntiyabishobora. Kuko nabivuze mu cyumweru gishize, ibi byari ukugira ngo isekuruza igire isuku, kuko inshingano z'ubusaserodoti zinyuze mu miryango yabo, kubeza no kubatandukanya n'abandi bantu. Kandi n'abatambyi abamenyekanye muri ubu buryo barashobora gukora amakosa, kandi uhure kandi uhindure n'icyaha. Imana rero yashyizeho amategeko atandukanye yo kubeza, kugira ngo asukure imbere yo gukorera Imana. Kandi kuri aba batambyi bejejwe, kandi bejejwe, Imana yabahaye uburenganzira bwo gukoraho no kurya ibyera cyane. Kurya ibyera cyane bivuze ko ibiryo byatambwe n'Imana. Uwera cyane, niba rero umutambyi yemerewe kurya ibiryo bizwi nk'uwera cyane, bivuze ko Imana itangaza ko umutambyi wanjye ari uwera cyane n'ibyera byera. Nk'uko maze kubivuga ko abatoranijwe mu bantu
hatoranijwe mu Bayahudi, hatoranijwe mu Balewi, kandi n'abatandukanijwe, kandi batandukanijwe bera, habera Imana. Rero iratangaza ko umutambyi wanjye, umutambyi unkorera, ari bo bera cyane. Noneho ikibazo cyanjye ni uko abatambyi bakomeje kwezwa kwabo, kwera no kwezwa ubuziraherezo. Ndashaka kuvuga ko Imana yabahisemo, Imana yarabatandukanije umwe umwe, kandi Imana yatoranije abo bantu bitonze, bakomeje kwezwa, kwera, kwezwa ubuziraherezo. Urusengero rw'i Yerusalemu rumaze gutwikwa ku munsi karindwi w'ukwezi kwa gatanu mbere ya Yesu, maze abaturage ba Yuda bajyanwa i Babuloni. Imiterere y'amatsinda 24 y'abatambyi nayo yarasenyutse. Ndashaka kuvuga mbere, kuko nta rusengero rukiriho, urusengero rwarasenyutse. Ntabwo rero hakenewe ayo macakubiri, ariko ntabwo ari ibyo gusa. Urusengero, kubera ko nta rusengero ruhari cyangwa nta murimo uhari, ariko umutambyi yatangiye gutakaza inshingano zabo nk'umutambyi, agomba kuva mu muryango runaka, bagomba kubika ibisekuruza mu rugo rwabo, kugira ngo bagaragaze ko bakomokamo umuryango w'abatambyi. Niba rero Abayahudi bose ari umutambyi, bagomba kubika ibisekuru mu rugo rwabo, bagomba kubyemeza. Kandi umuhungu wa Elezari ni umuhungu wa Itamari, cyangwa ni igisekuru cya 14 kuva Itamari data n'uyu sogokuru n'uyu, kandi abakurambere n'aba, kandi barazamuka. Aroni nanjye rero ni igisekuru cya Aroni, bagomba kwerekana ko bafitanye isano. Ibisekuruza ni iby'abatambyi, ariko rero mu gihe cy'ubunyaka kano bwa Babuloni, abatambyi bamwe ntibakomeje ibisekuruza. Ni byiza, birashoboka ko batabishoboye, kuko bari muri ubu buhungiro, habayeho urugendo rwo kugarura ayo macakubiri 24, cyangwa hariho urugendo rwo kugarura umutambyi. Noneho rero bamwe muri bo bavuga ko bari abatambyi, nyamara kubera ko badafite ibisekuruza byo kubigaragaza, bakuwe ku murimo, kubera ko nta kintu cyerekana ko ari abatambyi. Kandi nk'uko mbivuze, ntabwo bijyanye n'inshingano z'umugabo umwe. Umutambyi bisobanura ibisekuruza, ibisekuru n'umuryango wose. Hatariho rero ibisekuru byerekana ko uyu muryango, cyangwa uyu muryango usukuye kandi wera kandi wejejwe, abaturage ntibabyemeye, abayobozi ntibakiriye abadafite ibisekuruza. Kandi nk'uko nabivuze, bamwe mu batambyi basubiye i Yerusalemu banyuze i Babuloni bwa mbere. Bibiliya ivuga ko abatambyi 4289 ari byinshi rwose, si byo? Abatambyi 4289 bahagarutse bava i Babuloni. Ariko nidusoma Nehemiya igice cya 7 umurongo wa 39 kugeza 42, dusomera hamwe abatambyi bene Yedaya bo mu muryango wa Yoshua ni 973, bene Meri ni 1052, bene Pashuri ni 247, bene Harimu ni 1017. Rero aya ni amacakubiri ane yagarutse i Yerusalemu binyuze mu kugaruka kwa mbere kuva i Babuloni. Habayeho amacakubiri 24, ariko ibice 4 gusa byagarutse i Yerusalemu. Rero ibimenyetso bya mbere ni uko babuze ibisekuru kugira ngo bagaragaze ko bari abatambyi. Cya kabiri, muri 24, ibice 4 gusa byagarutse i Yerusalemu byerekana ko abatambyi nabo batangiye gutakaza ukwemera.
uyu mutima rero wo gukomeza inshingano zabo. Noneho ndashobora ukwerekaya ibice 24. Hanyuma icya kabiri ni abahungu ba Imuri. Imuri nimero 16 iburyo kuri ekara, igice cy'abahungu ba Pashuri. Hanyuma abahungu ba Harimu, umubare wa gatatu ni abahungu ba Harimu. Abahungu ba Harimu baragaruka mu bice 24 rero ibice 4 bigaruka mu gihe cyo kugaruka kwa mbere. Garuka mu gihe cyo kugaruka kwa mbere. Noneho nyuma y'ibi rero ibyabaye biri muri aba bantu bava mu bice 4, abayobozi ba Isirayeli bagerageje kubagarura muri ayo macakubiri 24. Ariko impamvu ituma nerekana aya mazina hano ni ukubera ko nubwo abantu bari muri ayo macakubiri yahinduwe, sibyo, nyuma yo kugaruka mu bunyage bw'Ababuloni amacakubiri 24 yose ntabwo yari ahari. Amacakubiri ane gusa, icyakora amazina yabo yabitswe nk'umuryango wa Lewi cyangwa umuryango wa Rubeni. Umuntu rero Rubeni ntakiriho, ariko bagumanye izina ryabo nka Rubeni. Ubwoko bwa Rubeni muri ubwo buryo rero umutwe cyangwa izina rya buri gice nticyigeze gihinduka. Nubwo abantu bahindutse, ariko umutwe, ndavuga izina, bihinduka nk'umutwe. Umutwe wigabana buri gice nticyigeze gihinduka. Ni gute dushobora kubyumva? Iyo urebye muri Luka igice cya mbere umurongo wa 5 agira ati, mu gihe cya Herode umwami wa Zuriya hari umutambyi runaka witwa Zakariya wo mu gice cya Abiya, afite umugore wo mu bakobwa ba Aroni yitwaga Elizabeti. Abatahutse bava mu bunyage bw'Ababuloni ni Yediya, Imeri, Pascal na Harimu. Ariko mu gihe cya Yesu Kristo ivuga ko Zakariya akomoka mu gice cya Biza, ntiyagarutse. Igabana rya Biza ntabwo ryigeze risubira mu bunyage bw'Ababuloni, ariko mu gihe y'ibice 24 byagaruwe kandi ubwabo bantu batandukanijwe n'abandi macakubiri babitse izina ryabo. Nibyo, ikindi kintu nk'uko nabivuze ko n'abatambyi urabizi yataye umutima, batakaje kwizera, batakaza ibisekuruza byabo, kandi ntibigeze basubira i Yerusalemu mu gihe babaye amahirwe. Imana rero yerekanye iyerekwa ryo kugarura abantu batoranyijwe binyuze mu kubuhanuzi Ezekiyeli. Tuzi iyerekwa ry'urusengero rwa Ezekiyeli, kandi igice cyayo cyari kijyanye n'ubutambyi bugomba kubikwa mu rusengero rushya. Ku rusengero rushya rwa Ezekiyeli, Imana yategetse neza ko abahungu ba Sadoki ari bo bonyine bagomba gukorera muri urwo rusengero rushya. Ezekiyeli 44 umurongo wa 15. Aha ngaha haragira hati, ariko abatambyi b'Abalewi bene Sadoki bajyaga bakora umurimo wo mu buturo bwanjye bwera igihe Abisirayeli bayobye bakanyimura, niho bazanyegera kugira ngo bankorere. Bazajya bampamagara imbere banure ibinure n'amaraso, ni ku Uwiteka avuga ko bazajya bampagarara imbere. Ibi byose rero bivuga ko mu rusengero, Imana ivuga ko mu rusengero rushya, igihe urusengero rwa Ezekiyeli rwashingwaga, igihe urusengero rwe rusubijwe, itegeko rimwe mfite ku bijyanye n'ubutambyi riri mu batambyi mu bice 24. Abahungu ba Sadoki ni bo bonyine bemerewe gukorera njye, kandi Imana yatanze impamvu zihari zibitera.
Hariho impamvu eshatu zatumye Imana yemerera gusa umuryango wa Sadoki, abahungu ba Sadoki, gukorera mu rusengero. Urusengero rwa Ezekiyeli ntirwigeze rwubakwa. Noneho nubwo Imana ivuga ko abahungu ba Sadoki bagomba kuba abantu bazakorera gusa, none ninde ugomba gukorera mu rusengero? Mu by'ukuri iyo sisitemu nayo ntiyakozwe. Bemereye umuntu wese wasubiye i Yerusalemu gukorera hamwe. Ariko Imana iravuga mu rusengero rushya. Urusengero rwa Ezekiyeli rwerekana igishushanyo mbonera cyangwa igishushanyo mbonera cya Yerusalemu nshya. Muri urwo rwego, igihe urwo rusengero ruzaba rwuzuye, igihe ubwami bw'Imana buzaba bumaze kurangira, nzemerera gusa abahungu ba Sadoki gukorera mu rusengero rwanjye. Muvandimwe wanjye, twitwa nk'ubusaserodoti bw'umwami w'Imana, twahamagariwe kuba umutambyi w'Imana. Gusa rero abahungu ba Sadoki bemerewe gukorera i Yerusalemu nshya mu rusengero rwa Ezekiyeli. Yego rero turi abatambyi b'Imana, ariko tugomba gutera indi ntambwe, kandi tugomba kuba abahungu ba Sadoki kugira ngo dukorere i Yerusalemu nshya, kugira ngo dukorere mu rusengero rwa Ezekiyeli. Ntabwo ari byo Imana yavuze. Imana iravuga ngo dukorere mu rusengero rwa Ezekiyeli. Iravuga impamvu nemerera abene Sadoki gusa. Iravuga impamvu ni abanyamahanga ba mbere batakebwe mu mutima no mu nyama, bazanywe mu rusengero n'abandi batambyi. Nk'uko twasomye hejuru muri Ezekiyeli igice cya 44, umurongo waho wa 15, ariho twasanze havuga ngo ariko abatambyi b'Abalewi bene Sadoki bajyaga bakora umurimo w'umuturo bwanjye bwera, igihe Abisirayeli bari barayobye bakanyemura. Nibo bazanyegera kugira ngo bankorere. Bazajya bampamagara imbere, hanyuma banture ibinure n'amaraso. Aya ni amagambo Uwiteka yavuze, si umuntu wayavuze. Aha rero nanone muri Ezekiyeli 44 umurongo wa 7 havuga ngo ubwo mwazanye abanyamahanga badakebwe mu mutima no mu mubiri mu buturo bwanjye bwera ngo bamwanduza, aribwo nzu yanjye n'ibinure n'amaraso, maze bakica isezerano ryanjye bakongera ibizira byanyu byose. Ibi rero nibyo byakozwe mu mutima usanzwe, bene Sadoki barabyanga. Niyo mpamvu Imana yavuze kubw'ibyo nahisemo bene Sadoki, fata umwanya wabo. Nidusoma ku murongo w'8 aravuga ngo kandi ntimwitondere umurimo w'ubuturo bwanjye bwera, ahubwo mwabashije mu kigo cyanyu ngo bakore umurimo w'ubuturo bwanjye bwera. Ibi ni byo abatambyi basanzwe barakoze. Imana rero ifitemo gusa abahungu ba Sadoki. Icya gatatu, ntabwo abantu batumye basenga ibigirwamana gusa, ahubwo banaguye mu bigirwamana. Rero nidusoma ku murongo wa 10 n'uwa 12, turasoma gusa umurongo wa 10, ariho hagira hati: kandi n'Abalewi banyimuye igihe Abalewi bayobye bakana bagakurikira ibigirwamana byabo, bazagibwaho n'ibibi byabo. Imana rero ntiyemerera aba batambyi kumusenga cyangwa gukorera mu rusengero, ahubwo ni abahungu ba Sadoki.
Iki ni ikimenyetso cy'uko abandi batambyi bose usibye abatambyi bose usibye kuri ibi ngibi dusomye mu Ezekiyeli 44 umurongo wa 7. Niba mubyibuka turasomye ngo ubwo mwazanye abanyamahanga batakebwe mu mutima no ku mubiri mu buturo bwanjye bwera ngo bamwanduze aribwo nzu yanjye n'ibinure n'amaraso maze bakica isezerano ryanjye bakongera ibizira cyanyu byose. Niyo mpamvu rero ibingibi byakozwe n'umutambyi usanzwe aribyo bene Sadoki banze, ari nayo mpamvu Imana yavuze kubw'ibyo nahisemo bene Sadoki ndangije mfata umwanya wabo. Ku murongo wa 8 twasanze havuga ngo kandi nimwitondere umurimo w'ubuturo bwanjye bwera ahubwo mwabashije mu kigwi cyanyu ngo bakore umurimo w'ubuturo bwanjye bwera. Rero ibi nibyo abatambyi basanzwe bakoze. Imana rero yo yahisemo gusa abahungu ba Sadoki. Noneho icya gatatu, ntabwo abantu batumye basenga ibigirwamana gusa ahubwo banaguye mu bigirwamana, ntibabishinze gusa ahubwo banabiguyemo. Ezekiyeli 44:10-12. Nanone dusoma gusa umurongo wa 10 agira ati kandi n'abalewi banyimuye igihe abalewi bayobye bakana bagakurikira ibigirwamana byabo bazagibwaho n'ibibi byabo. Imana rero ntiyemera abo batambyi kumusenga cyangwa gukorera mu rusengero, ahubwo ni abahungu ba Sadoki. Iki ni ikimenyetso cy'uko abandi batambyi bose usibye umutambyi wa Sadoki bari bamaze kugwa bikomeye bagatakaza ubwenge nda bwose kubaha Imana no kwera. Twize icyumweru gishize, twize ko nashaka kuvuga ko tuzabisubiramo mu gitangiriro cy'icyigisho ya Bibiliya ko Sadoki agomba gukomeza kugira isuku, gutandukanya kwera, kubaha Imana, gutandukana. Niba kandi bibaye, niba bibeshye, begera icyaha cyangwa urupfu, bagomba kwisukura mbere y'uko baza imbere y'Imana. Ariko tubonye iby'Imana yavuze, tubonye impamvu zatumye Imana itemerera abandi batangiye gukorera mu rusengero rwayo, dushobora kubona ko bose barenganijwe, bose baranduye, bose barahumanye, bose baguye muri iyi leta yo kwera. Kubaha Imana no kwezwa iby'abahungu ba Sadoki, noneho urashobora kubaza ni gute umutambyi wera atandukanijwe kandi ubejejwe yonone kayakorwa? Ntabwo ari byo. Umutambyi aho bantu batoranijwe mu bantu, abantu batoranijwe mu Bayahudi, batoranijwe mu Balewi. Ibyiza ni byiza ni gutebirwa kandi bakarya ruswa, ni ukubera ko umutwe cyangwa umuhango bitagutera kuba uwera. Ni iki kigutera kwera? Imbaraga, amakimbirane uharanira kubaho ukurikije ubuzima bwa mukuru mukuru, ubuzima bwa pasiteri, ubuzima bwa Everest, ubuzima bwa Dekan. Izo mbaraga zigutera kuba uwera, ntabwo ari umutwe nyirizina. Gutegeka ni ikintu cyiza. Itegeko ryerekana gahunda ihoraho ituruka ku Mana, ariko kwishyiriraho ntibigutera kwera, ntibigutera isuku. Nyuma yo guhabwa gahunda yiri kugira ngo abeho mu buryo bukuru bwa mukuru na pasiteri hamwe na adresi na diakoni, iyo nkabira ashobora kugufasha kuba uwera cyangwa gukomeza kuba uwera. Ntabwo ari umuhango, ntabwo ari umutwe. Igihe nari mu iseminari wasangaga bavuga ngo niba nashyizweho nk'umushumba ngira ngo nzabasha kuvuga neza
nakira imihango nzamamaza neza ariko ibyo ntibibaho gutegekana bituma ubutumwa bwawe bwiza ntibigutera kwera na gato umuntu wera ntago bikora muri ubwo buryo niba nakiriye gahunda ya diakoni ndatekereza ko nzashobora gukorera mu budahemuka weya ntabwo bikora muri ubwo buryo nta nubwo kurambika amaboko y'ibiro ari ngombwa ahubwo ni ukubaha kwezwa no kwezwa hagati yo kugerageza kubaho ubuzima bw'ibiro cyangwa inshingano nyuma y'ibyo ubuzima buzakuzanira kubaha Imana no kwira no kwezwa uyu munsi hejuru rero turaba pastori abakuru abadiakoni adresi cyangwa abarayiki ariko dukurikije icyanditswe tugiye gusoma ahangaha muri Petero wa mbere igice cya kabiri umurongo wawo w'icyenda nituza kuhasoma mu kanya haravuga ngo ariko mwebweho muri ubwoko bwatoranijwe abatambyi b'umwami ishyanga ryera n'abantu Imana yaronse kugira ngo mwamamaze ishimwe ry'iyabahamagaye ikabakura mu mwijima ikabageza mu mucyo wayo witangaza urwa mbere rwa Petero igice cya kabiri umurongo wa cyenda ariko mwebweho mu rugoko rwatoranijwe abatambyi b'umwami ishyanga ryera n'abantu Imana yaronse kugira ngo mwamamaze ishimwe ry'iyabahamagaye ikabakura mu mwijima ikabageza mu mucyo wayo witangaza Imana yadushyizeho kuba umutambyi w'Imana ariko no muri uwo mutambyi Imana izatandukanya mu batambyi basanzwe n'abahungu ba Sadoki kugira ngo tube abahungu ba Sadoki tugomba guharanira tugomba kubaho ubuzima bwacu bwubaha Imana ni gute dushobora guhinduka abahungu ba Sadoki bakomeje kuyobora ahera hanjye igihe Abisirayeli bayobye bazanyegera kugira ngo bankurire kandi bazahagarara imbere yanjye bama ibinure n'amaraso nk'uko byatangajwe n'Uwiteka Umwami Imana rero yemereye gusaba ngo Sadoki kumukorera ni gute dushobora guhinduka abahungu ba Sadoki se ni bande nabitekerezaga cyangwa ikintu gishimishije cyane uz'abantu ba mbere uyu mupadiri cyangwa kohene ni neza ko wibuka ijambo ry'igiheburayo yo kohene rikoreshwa cyangwa se umutambyi naho rikoreshwa ahariho ibi byose rero iyo umaze kubyibuka iyo ugerageje kwibuka uko bikorwa iyo ugerageje kwibuka naho bikoreshwa ukagerageza kwibuka uburyo ki ushobora gukoresha iri jambo birushaho kugufasha cyane kubera yuko hari ibintu byinshi ugumiza kubaho wibuka udashobora kwibagirwa nitujya mu itangiriro igice cya 14 tugasoma ku murongo wa 18 bivuga ngo kandi Melikisedeki umwami w'Isalemu azana imitsima na vino uyu yari umutambyi w'Imana isumba byose uyu mutambyi w'Imana isumba byose rero Maraki ijambo rya mbere rya Melikisedeki ni umwami Sadoki n'abahungu be bazashobora gukorera umurimo mu rusengero rwe ku munsi wa nyuma umutambyi wa mbere wagaragaye yitwaga Melikisedeki ndashaka kuvuga niba nkabya ni nk'umwami wa Sadoki niyo mpamvu Melikisedeki yahinduwe nk'umwami wo gukiranuka kubera ko Sadoki bisobanura
gukiranuka umwami wa Sadoki, kandi kubera ko itangiriro 14 18 avuga ngo Melikisedeki umwami wa Salemu. None se Salemu nkuko tubibonye, Salemu bisobanura amahoro, azwi rero nk'umwami w'amahoro cyangwa se umwami wo gukiranuka. Gukiranuka kandi niwe mutambyi wa mbere wagaragaye muri Bibiliya. Noneho rero iyo urebye Abaheburayo igice cya 6:20, igice cya 5:6, igice cya 7:17, aha Yesu Kristo yavuze uko bizagenda. Tuzasomera hamwe nk'uko bivuga no mu kindi gice. Uri umutambyi ubuziraherezo ukurikije gahunda ya Melikisedeki. Yesu Kristo arondorwa nk'umutambyi ukurikije kugabana kwa Melikisedeki. Noneho nidusoma Abaheburayo 7:17 ngo kuko ahamya ngo uri umutambyi iteka ryose mu buryo bwa Melikisedeki. Urusengero rwa Ezekiyeli rusobanura abizera n'abayoboke ba Yesu Kristo, umutambyi ukurikije gahunda ya Melikisedeki. Imana igiye kwemerera aba bantu gusa, abantu bakurikiza gahunda ya Melikisedeki, igabana rya Melikisedeki, abo bakurikira Yesu Kristo, ababohewe na Yesu Kristo. Imana iti nzemera gusa aba bantu gukorera mu rusengero rwanjye ku munsi wa nyuma. Bibiliya ivuga ko binyuze muri Yesu Kristo gusa dushobora kuza kwa Data. Nta bundi buryo binyuze kuri Yesu Kristo gusa dushobora kuza kwa Data, gusa binyuze mu maraso ya Yesu Kristo. Imana iti nzemera gusaba abantu gukorera mu rusengero rwanjye ku munsi wa nyuma. Bibiliya ivuga ko binyuze muri Yesu Kristo gusa dushobora kuza kwa Data. Nta bundi buryo binyuze muri Yesu Kristo gusa dushobora kuza kwa Data, gusa binyuze mu maraso ya Yesu Kristo gusa ibyaha byacu byababariwe ubuziraherezo, gusa binyuze muri Yesu Kristo tuzahinduka abana ba Sadoki, abantu b'ubukiranutsi nyabwo butunganye. None rero bavandimwe nkunda, nubwo turi abatambyi ariko turacyafitiye imico iranga abantu ikora amakosa yafashe icyemezo kitari cyo. Ko rimwe na rimwe twe uzi gucumura ku Mana, ariko niba turi aba Yesu, niba duhambiriwe na Yesu Kristo, niba koko dukurikiza amacakubiri na gahunda ya Melikisedeki, kubw'amaraso ya Yesu Kristo, kubw'ubuntu bwa Yesu Kristo, kubw'urukundo rwa Yesu Kristo, nzi neza ko Imana izadushoboza. Imana izatugirira abana ba Sadoki, ubwoko bw'abakiranutsi n'abantu babibora n'abantu babikora bakurikiza gahunda ya Melikisedeki. Ndasenga ngo imigisha nk'iyi ihabwe mwese muri hano, kandi mwifatanyije natwe kuri uyu mugoroba. Amen. Rero nyuma y'ibi byose, nyuma yo kugaruka mu bunyage bw'Ababuloni nk'uko nabivuze mu batambyi b'imitwe ine, umutambyi mukuru Yosuwa, Yosuwa cyangwa Yesu yari umutambyi wa mbere. Nyuma yo kuva mu bunyage b'Ababuloni yahisemo abayobozi 24 yongera kubaka ibice 22, na Bibiliya yandika ku bayobozi 22 gusa. Ndashaka kuvuga rero uwagerageje yagerageje guteza amacakubiri 24, ariko birashoboka kubura abantu, kubura abayobozi. Yashoboye rero gushinga abayobozi 22 n'amacakubiri 22. Nyuma y'ibi, umutambyi mukuru Yoyakimu
yongeye kwiyubaka ukurikije uko ibintu bimeze, maze akora ibice 20 kuri iyi nshuro. Nyuma y'aho umutambyi mukuru Eliashib yongeye kwiyubaka maze agabana ibice 21. Nkumburiza kuvuga nk'uko nyuma yo kuva mu bunyage bw'Ababuloni yahaye iyi mbaraga zihoraho intambara ikomeje yo kugarura ko gukora aya macakubiri 24. Nubwo hariho ibi byose kandi ibintu bana bakomeje kugerageza kongera kubyubaka no kubisubiramo, kubiteganya, kubitondekanya kugeza bageze nibagarura ayo macakubiri 24. Niba kandi turebye muri Nehemiya igice cya 9 umurongo wa 38 haravuga ngo ubwo bimeze bityo byose turasezerana isezerano ridakuka turyandike, abatware bacu n'abarewi bacu n'abatambyi bacu barishyireho ikimenyetso. None se Nehemiya 9:38 havuga iki mu gihe cy'umutambyi mukuru Eliashib? Abayobozi 21, abatambyi 21, isezerano, funga amasezerano, ndetse na nyuma yo kubaka urusengero no kongera kubaka amagambo yarangiye iterabwoba ryaturutse mu mahanga y'abanyamahanga ryarakomeje. Twatekereje iyo urusengero ruzamutse, iyo amagambo arangiye, ibintu byose birangiye, ariko amateka tubwira ukundi. Bibiliya ivuga ko iterabwoba ryaturutse mu mahanga y'abanyamahanga ryakomeje. Muri icyo gihe abayobozi b'abaturage bari mu butambyi bihanye kandi bashyira umukono ku masezerano, bashyirwa ku kimenyetso. Bisobanura iki? Ngiye kuri iri sezerano, iyo usinye inyandiko wandika izina ryawe ukarisinya umukono muri ubwo buryo. Nyine bashyizweho ikidodo cy'isezerano, bashyizwe izina ryabo. Jyewe umutambyi Dawidi ndabyemera kandi nasezeranijwe kuzakomeza ya masezerano bahambiriye kuri iri sezerano baricuza. Abatambyi ni abayobozi, abatambyi ni abayobozi kandi bihanye, basubira mu ijambo ry'Imana, basubiye mu isezerano. Igihugu gifite ibibazo, iteraniro rifite ibibazo, umuryango wawe ufite ibibazo. Noneho abayobozi bagomba kubanza kwihana no gukomera ku masezerano bagashyiraho kashe. Nibwo buryo bwonyine dushobora gutangwa, dushobora kubohorwa, ibibazo byose birashobora gukemuka. Abayobozi rero bagomba gupfukama bakihana bagaruka ku masezerano. Nibyo bigaragazwa no kugaruka kuva mu bunyage bw'Ababuloni. Iyo tuvuze abayobozi n'abatambyi, nashobora gutekereza pasiteri ugomba kubanza kwihana. Ariko Petero ya mbere igice cya 2:9 avuga iki? Turi abatambyi b'umwami. Iyo rero abatambyi bihanye, icyo nashakaga kuvuga ni twese. Niba wemera ko uri umutambyi wahamagariwe n'Imana, noneho tugomba kwihana, tugomba gusubira mu isezerano, tugomba gushyiramo ikimenyetso. Ni ngomba gukomeza iri jambo, ni ngomba kwizera iri jambo, ni ngomba kujyana n'iri jambo n'ubuzima bwanjye. Tugomba gushyira kashe kuri iyi sezerano kandi tugomba kwihana, tugomba gusengera kubyuka kwizera. Nizera ko iyo twe nk'umutambyi w'Imana dukora ibi bintu, uyu muhengeri muto uva muri Malaysia w'umwitorero ry'isezerano rya Nyagasani uzakwira. Nizera ko bizatera umuraba munini kandi nizera ko bizagenda neza mu bushake bw'Imana isumba byose ku matorero yose yo ku isi, kandi ububyutse bw'Imana bushobora kutugeraho. Amen. Ko nitwubahiriza amasezerano, tukihana nk'abatambyi b'Imana, amateka y'Imana yo kugarura kwizera, amateka yo gusana amatorero no kugarura igihugu bizatangwa.
Reka rero twizere kandi dufate inshingano zacu nk'umutambyi, kandi dukomeze kwihana no gukomera ku masezerano, kugira ngo Imana idukoreshe, Imana ikoreshe amatorero yaryo, kugira ngo ikomeze amasezerano, kugira ngo rero Imana idukoreshe, kandi Imana irashobora gukoresha amatorero yayo kugira ngo izane ububyutse butangaje tudashobora no gutekereza. Amen. Nicyo tugomba gukora mu izina rya Yesu Kristo. Amen.